Lorenzo, nyuma yo gusubiza umuvugizi wa RIB Murangira B. Thierry mu magambo akakaye, abantu bakomeje kugaruka kuri Lorenzo, bibaza ikintu cyamumaze ubwoba ku buryo akora tweet nk'iyi ngiyi. Mu kanya kuri X yanditse ubutumwa, ahita abusiba nyuma y'uko umuvugizi wa RIB amugarutseho. Lorenzo yahise ajya kuri X ye, arandika ati: "Bwana Murangira B. Thierry, ndasobanuza kandi niyanzuza, murampa agasopo muri press conference kuko nakoze iki? Ese mutekereza ko kumentioninga izina ry'umuntu muri press conference mwerekanyemo abanyabyaha nta ngaruka bigira? Ndi Umunyarwanda, mfite uburenganzira mpabwa n'itegeko, mumpe amahoro mbeho." Uyu muhungu w'i Musanze, nyuma yo kwandika iyi nyandiko, nyuma y'igihe gito yahise ayisiba. Bamwe mu nkwakuzi bari bafashe screenshot, abandi batangiye no kumusubiza, bamwe bamubwira ko yakabije, ndetse atari nawe wanavuzwe wenyine mwa kiriya cyumba. Reka mbanze nkumvise gato icyo umuvugizi yari yamuvuzeho ku byabaye mu minsi ishize. Murabizi ko RMC yanabihanije. Bantu rero mukora ibiganiro bya siporo, mureke guhanganisha abantu, mureke abantu baryoherwe na siporo. Nimukora ibiganiro bya siporo, mureke amatiku, guhanganisha abafana, gukurura umwiryane, ndetse no gutangaza ibihuha. Ubwo ngubwo abo mbwira barumva, ba Lorenzo hariya na Musangamfura na Rigani Rugaju, buriya ntacyo mwigiye kuri bakuru banyu. Murangwe n'ubupfura nk'uko amazina yanyu ari kuvuga.